Utajemo Utaniyemeza kugukunda. Bijya mu mubiri se? Tumve. Ndi kubona kiba kimeze nk'ifi waraye. Siko nibagiwe guhereza b'abahungu banjye amafaranga. Miharo we, ndi gushaka kugutuma hano ku muhanda. Banguka. Ndaje boss we. Banguka, ariko mbere wabaga ufite kuraje, ubu ngubu sinzi ukuntu byagenze, usigaye wagenda gake. Sisha, ntabwo mba nagabuye. Banguka, banguka. Yewe we, ni gake usigaye ugenda wiso ukururuka. Ndaje boss we, ndaje. Ntabwo nguhemba neza sha. Ndaje, ndaje boss we. Ariko umuntu abona ufite kuraje ameze neza. Ariko wa mugenzi wawe ari hehe? Wa mugenzi wanjye ari mu gikoni, ariko njye nyine twumvikanye ko nzaza nkora igitondo nkageza saa 6, nawe agahera saa 6 ageze nimugoroba nyine. Akazi muragakora neza? Turagakora fresh, nta kibazo. Ibyo mwahisemo, ako akazi kanjye nzajya nsanga mwagatunganyije. Turagakora fresh ahubwo. Ukuntu bimeze rero, nshaka kugutuma hano ku muhanda, urazana ibiro 2 by'inyama. By'inyama? Bya bintu byo kugenda unusura, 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 wapi. Ukuntu wa mugenzi wawe uzi ukuntu arya. Ibintu byo kunusura wapi, ntabwo mbishaka. Niyo mpamvu mba mahiye rimwe nyine, ibiro 2 by'inuza by'inyama, uzane jibu, uri kumva? Urazana nk'ibiro nka 3 by'umuceri, si biri buduhaze? Biraduhaza, ariko n'ibisaguka twabirya nimugoroba. Noneho wumva ukuntu bigiye kugenda: uriya mugenzi wawe mujye mutunganya akazi neza, mugakora nk'uko bikwiye. Ibyo bintu sinze kubibura rwose, ubizane nk'uko mbigutumye. Na karoti ntuzibagirwe. Noneho N'inyama. amafaranga. We, sha. Ndayaguha kuri telefone. Nta kibazo boss we, nta kibazo. Mbwira kode cyangwa ni Ya boss, yashyire kuri ya nimero yanjye, uzi ko kode nayo ngira. Kaga kode ubwo ni akaba muntu ujya guhahira wari wamaye, ubundi ugomba kuyimenya nka gutyo, ukaba ubizi. Nkahita erega mani. Uriya muntu rega impamvu yakama, ntabwo nka nagasevinze nayakamaye gutyo nyine. Ngiye nkandika kugutumayo imibare kujya. Ukazane, kuko biranyorohera nanjye biramfasha. Erega amafaranga dukora aratuvuna. Ubu se wajya uhora wohereza bagukata kuri nomero, urumva wabyavamo? Ako ni nta kibazo boss, yashyiraho nta kibazo, njyewe akurenzeho na sengisa nyine zo kugira Amafaranga aba zo kuba yatuvuna. nayabikuza. Uko amafaranga akuvuna hano mu rugo uyakorera, niko nanjye mvuna. Ibyo bintu uri kubyumva Birumvikana neza? boss, birumvikana, nta kibazo, yashyireho ngende. Se boss, nta n'agafanta ngurira? Fanta se, byayi mwamwanywe. Nigere ibyayi akuhahora ku cyayi. Njye nikundira n'akabye, ariko si ubwo naba ni nusa ni icyayi nari ndi kuvuga Reka nguhereze amafaranga yo guhaha ibyo byagera, uzajya ubyimenyera naguhembye. Ako boss, ntabwo mvuze bye. He, ngo ntabyo uvuze? Boss, reka mvuze icyayi, ubu urumva ibyo bintu nabivuga? Reka, ariko urambeshyeye. Ibyo byihorere, mbwira nomero nikorere ibyo nikorera nigire mu kazi. Ikibazo, andika 079. Njye kukohereza 30 narababaye. Nta kibazo. Biravamo nagiye. Nta kibazo boss we. Rusatse, rusatse, rusatse. Rusatse kabo. Wowe bite byawe mutu? Bite byawe? Bose yarampaye amafaranga ngo tujye guhaha. Amafaranga asa he? Ndabwiye yamayiciye kuri telefone. Uraza umena hama. Ubundi ubusijyamo ibiki? Ubundi ubusijyamo ibiki? Bose yarambwiye ngo tujye guhaha, ahubwo ngo ngure ibiro 3 by'umuceri n'ibiro 2 by'inyama. Turakina buri munsi se? Ehe, ahubwo tugende tujye guhaha. Ubundi nkawe reba nka hariya uba uri gusinzira, nka boss asanzwe uri gufinina kuriya, ukaba ubu bumva nta kibazo uba ufite kuko Si ubwo ngubwo nyine ko nari naraye ijoro nyine. Reba uri Waraye. Ufinina ntacyo ubu bumva nta kibazo. Genda, genda nyine, zana iyo telefone nyine, zana iyo telefone nyine, iri bwishyure, iri bwishyure nyine. Reka, reka, reka. Zana telefone. Isura isa. Wowe barabimenye ko boss iyo uhashye uranusura, ugenda unusura utuntu. Wajya muri botike ukajya Boss kwishyura iyo arabizi. sura se batavuga ati wowe yagoye igisambo. None se zana iyo telefone, zana iyo telefone. Ntugashake. Zana iyo telefone, ariko zana. Tugende rero meza telefone. Boss ni njye yizera, ubimenye. Niwe yize kanjye yayahaye se? Isoni wowe. Kanjye yayahaye. Umubare wawe. Tugende na kibazo, tugende na kibazo. Umubare w'ibanga. Ndakubwira twagezeyo. Niba gushaka iyo sura imeze nk'iyi. None se njye ntabwo nakwita. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, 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 blood of Jesus, blood of Jesus. Ayé mi tèmi. God have mercy upon us. Ayé mi, tèmi bá mi. Sete se wacu. Nimumbwire ko muje kureba boro zanjye. Ari wowe ndi kubona usa nka korode sha. Wowe uri korode. Are dore yahise ahinduka jamari ndagara. Uri jamari. Ehe. Ndi kubona kiba kimeze nk'ifi waraye. Yewe. Nimwicare nyine mbakayishe mwa bintu. Tuje kurangisha ahantu bagurira inyama, ahantu twaziguriraga ntabwo Ntabwo bagikora, twasanze hafunze. Twebwe twatuje ngo nyine ngo turangire aho bagura inyama hashyashya nyine tujye kugura inyama. Mva Babiloni waraye. Kubera babyita ngo iki mwana? Cyangwa niho bimukiye bahita Babiloni. Ndabizi se. Buriya muri kwibaraguza nabumvishije, murashaka inyama yanyu. Njye ndi n'umwana mwiza naba uri kubona nabima. Njye ntabwo njye nimana, ndi umwana mwiza. Uzi ukuntu nitwa noneho mfite akazina k'abana. Ibintu byanjye byose ndabyumva. Ewe we no kubona nari kubareba wala. Turangiye ariko turi kwihuta. Nimereye neza. Ese ko ndi kubona umutwe wageze mu gihe wala. Dore si yasaze mwana. Ntabwo wasaze ngo aturangire mwana. Se ubundi ibi bintu ni ibiki ubundi ari kunywa amazi? Ndabizi se. Umukobwa. Ese umubonyemo umukobwa? Uyu bamwita Rusatsi. Turakorana mu kazi ko kwa bosi. Simushaka inyama. Turangira ahantu bacuruza inyama bahaje umuceri nshyashya. Nareba ariko nakanga kamfite konyine niko gasigaye. Ese ni inyama? Hano mfitemo n'utundi. Ese ibyo bintu ni ibiki? Ndetse kiriya kintu si cya kindi kivamo ibintu ze hajya bya bintu bakora. Ibyo ntabwo tugenda byihorera. Basi nimwumve. Niba mushaka we narenda bakuruza nka gatanu. Twe turashaka ahantu Ese dore polisi. yamaye. Muhindutse Jean Claude. Ikintu umuntu uri kumwe. Jean Claude. Cyangwa wasanga uruhande ari kureberamo, ari kurebamo ibintu bitameze neza. Yesu we dore papa ndagasa. Urabona se? Turereba turi arimo aratubonamo abapolisi, urabona njye atari umuntu usanzwe se. Grand frère. Yamaye. Ndabona ko bino bintu wasanga ari neza. Ariko tugiye twumve tubema bino se. Biri gutuma amenya azamuka. Bitanda gukoraho, twanga gukoraho. Tugasuzuma ariko tukareba ibintu niko ba. Inyama yanjye rega. Kandebe. Ni ubuntu se, ni ubuntu. Ni ubuntu. Inyama. Katwumve. None se bayitwa inyama? Iyo nyama se barayiga baranayikata? Uzi kuri kunyongereza. Katwumve ibi bintu nanjye ariko ariko twumve. Ndetse ntabwo watangaho ngo twumve ibyo ari byo. Wapi ukozaho akazuru gatoya bita byikora. Katwumve. Reka nkwereke. Banza ubikore turebe, nanjye urambwira nimba ari neza. Uko. None se bijya mu mubiri? Bijya mu mubiri se? Katwumve. Uramuroza, uramuroza, uramuroza. Umva. Uriya mutwe ufite. Genda se, nawe utangiye kumera nk'iki ngiki. Have mercy upon us. Ibyo bintu mutagira. Umva nawe tu. God have Uri kubona mercy iki? upon us. Uri kubona iki? Kubona usa umweru. Uri kubona nawe yewe. Ndikumva nshaka gusoma umukino w'indege. Ikirayi. Mva mbaririmbira akaririmba. Mva mbaririmbira akaririmba. Ah, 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 ah. Ni agahanga iyo ndirimbo we. Dore nshaka akandi kantu kamwe. Woburetse umwe. Wowe kari ku kamwe kamwe. Kuva nanjye. Ibintu ni ibyo. God have mercy upon us. Ibyo nanjye nkwereke. Ibyo mbanze nkwereke. Reka yagushizemo. Uri kukibona, uri kukibona, uri kukibona. Ikirayi. Dore. Ideni, dore ideni, dore ideni, dore ideni, dore ideni, dore ideni. Uzi gahunda ikurikiyeho? Uzi gahunda ikurikiyeho? Ni iyo gushaka abantu beza nyine. Reba buriya busitani bwose, reba ziriya ndabo, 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 reba buriya busitani, reba paradizo. Ndabona ndi mu ijuru, reba ijuru, reba ijuru, reba ijuru, itonde, reba ijuru, reba ijuru, reba ijuru. Turi ijuru, yewe, reba turiya turabo. Kiriya ni igiki? Dore ibinyugunyugu. Kiriya ni igiki? Reba na hari dore na hari ibinyugunyugu. Reba ibinyugunyugu. Kiriya ni igiki? Bombo platinum. Bombo crat. Bombo platinum. Dore ijuru sha. Dore umuserebanya mwana, umuserebanya. God have Baba we. Umva none ikintu tugiye gukurikiraho. Kumva nshaka gusoma amapine y'indege. Umva se. Njyewe ndigendeye. Sema. Ngiye muri buriya busitani. Isura yayo imeze ite? Ngiye muri buriya busitani. Iki ni ikikondi kwagira ngo ni ikirayi ndi kubona. Ngiye muri buriya busitani. Ayé mi tèmi bá mi. Uyu ni umutwe. Uri uwahe? Cyane ipine ndi kubona. Uri uwahe? Uri uwahe? Ninde wakuzanye hano? Asa ahantu ko mbona ubundi turi kuri matora, va mu nzira, mu nzira. God Kugira have hariya hari icyobo, kaka icyobo, genda uve wenyine. Kami hariko. N'imbeho iranyishe, iranyishe imbeho. Uruwe ndewe. Wamunagiye he? Wamunagiye mu nzira hano njyenyine, kumbona ahantu hari ibisimba, kumbona hari ibisimba. Oye, tukagenda. Hari ibisimba. Nabonye ibi bintu bikora akazi we, akira. Se cyaka ko yatsinze bimeze bite? Ntabwo mbizi. Se ari hafi kuhagera? Ntabwo mbizi pe. Umunsi wamuhamagaye. Amuhamagare njye kumubona. Naona isisi. Alo? Alo cyaka? Alo? Ugeze he ko twagutegereje? Ndikuza, ndi ego ko ndikuza, urumva gahunda ngiye mfite gahunda. Ego ndikuza, ndi kwihuta huko. Sawa kebuka. Ubwiye ngo iki? Yambwiye ngo ageze hano hepfo gatoya ngaraje. Ese undi twabuze umuntu tugisha inama atari bro? Bro wacu atatugiriye inama, nuhe muntu wundi wayitugira? N'ubundi koko nta wundi muntu twagisha inama atari bro wacu, n'undi se ko tumwizera. Zino nyama ngo ni izindi kode arizo nizo zisigaye zigeze. Zino nyama ni ruzungu kabisa. Ubona heza hanaguhinduye. Yego. Yesu nabaye mwiza se. Kubi. Mana ariko boss yadutumye mwana. Akareka boss yadutumye ryari ko tugiye tuvugana kuva mu gitondo? Turimo gutaha. Turimo turataha. Turi kumanuka. Kagahanda se turimo turamanuka se? Oya. Turimo kumanuka. Kuzamuka. Turi kuzamuka. Turimo kumanuka. Wemenya bya bintu umenya bikikurimo. Wemenya ubwenge. Ariko mu kanya birankubise nahise mvura ubwenge aho bugiye. Nari nangiye guhebeba nk'ihene. Ariko nda bro yatinze. Sinzi kabisa. Nawe ikibazo cye nuko atagira gahunda. Sinzi ikintu umuntu yakora basi kugira ngo azaze abona. Reba amasaha duhagarikije hano. Ibintu abakora wagira ngo usatekereze. Muze buriya wasanga data anatekereza. Dukwiye kuzamujyana kwa muganga tukora ko nta kibazo afite. Ibintu byose dushoye birahomba, nta n'ikintu na kizima tubona. Burya wongeye nakugira inama, ntabwo mbizi. No mu gakapu haba harimo ubusa, nta kintu. Ntabwo dushobora n'icyicuma njyewe. Ni ibintu byabaye insazi nuko. Bireke pe. Nuko. Muri bande. Nta kibazo. Nyine turababaza muri bande. Gusa ntabwo abagenzi bose mwabahobera mubonye. Tuzohobera umuntu kazi. Cyavoma. Kandi se nyine. Bicisha ikiba kibi, kiba kibi. Umunota umwe. Ibyo ni ibiki se? Ibyo ni ibiki mufite? Ndabona Ibyo ni ibiki? Ndabona mubaye inzobe. Se bari inzobe se bumbiye? Siko mbona. Si ni ibiki? Ubona ko mbona basa nka zahabu we. Ni ibiki mwanyweye nyine? Oye, ibi Ibi ni ibiki? Mumbwire ibintu mwabaye iki? Tajemo. Se none ibi ni ibiki? Niyemeza kugukunda. Noneho nabaye. Igikoma uri kizo. Ariko se ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Mbona batari kutwumva. Ufite ikihe kibazo? Bino bintu ni neza, uzikora neza. Ariko ubundi waba Nese ibyo ni ibiki? Have. Sasa wumva wowe banza wumve ukuntu kameze. Ari byiza. Nawe ubaye kimwe nkabo. Oya. Fata umwe, fata umwe. Oya, mwe ni gakenya, ni gakenya konyine, ni gakenya konyine, ni gakenya konyine. Ukuntu uri keza. Baby, nawe uri mwiza. Yewe, udutama twiza. Guma nawe uradufite. Yego. God have mercy upon us. Chéri, inyama. Ukuntu uri keza sha. Ntabwo nakurusha. Bebe. Baby, nawe. Kora hano twumve. Kora kuri sura z'umugabo wawe sha. Yo, ndazifite se basi? Niba chéri. Ziriho. Usi kumbeshya. Oya, ntabwo nakubeshya. Yewe, uzi ukuntu uri keza ariko cyane. Oya, nawe uri mwiza chéri. Koko. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ha, blood of Jesus. Nari hasi ngo. Uri hejuru. Eh, ndi hejuru. Shamva ni sawa kabisa. Chéri, nanjye ndagukunda. Nawe kuko urankunda. Cyiza uri mitoma uraba we. Ndakubona. Kandi si yose. Mbebeshe ko mari. We, iki kintu urakizi. Ni muri manini. Izi. Wowe bakwitana. Eh? Wowe bakwitana. Ushinzwe kumenya amazina yanjye se? Muri mudugudu hano se? Uyu mudugudu sha. Chéri waje. Umva ngiye reka mbabwire. Ngewe ibi bintu birandambiye. Nk'iki ngiki Kandi yari chéri wanjye. Reba iki ngiki. Chéri wawe ngo uramugeza mu rugo. Yego. Iyi? Nge reka nkubwire. Bro, urankubise. Ntabwo nanakwica. Uyu ni bro wawe se? Uzi ko bimbabaje, uzi ko bimbabaje. Reba nk'ingegera. Bro, badushutse. Babe nkenke. Nta mutwe se wari ufite igihe nishuye. Ni bro wawe. Tuza. Uyu muntu usa nk'imbeba muramuzi se? Bro, badushutse. Ngiye reka Ntabwo mbabwire. tuzongera. Reka mbereke sha. Kuva ryari se iki gifite ibisatsi Ni bro wacu. Sha ndakunyuka ndakaba. Gifite ibisatsi nk'iby'inzoka Bro, rero. ntabwo tuzongera. Urakiza. Umva se. Cisha make. Ubundi wasomye ibiki? Wariye ubugari bw'imyumbati. Reba iki. Sha wewe. Wewe ko ako icara hariya. Kwanza mwicara aho ngaho. Mwicara. Uzi ko nanagukuramo itama ho. Wese Uravuga nta soni wowe kumaniye. uwaye. Naho kumumeze nk'agahunga. Mutambwira ko muvukana n'ikintu gisa guhita muravuka. Ikintu gisa nk'urwugu neza neza. Bebo, nuko byagenze bwa. Nyine badushutse. Kirava ah. Reba nk'iyi. Mwabyemeye. Samani waretse turaguha nta kibazo, turaguha. Dore babonika banjyanye inyama yanjye mani. Ase boje turaguha nta kibazo. Byagenze bite? Turaguha wowe tuzi. Nawe uri muri aba. Reba ukuntu wazezengeye. Reba ukuntu cyazezengeye nacyo. Tuza cyane ugiye ngukozemo akantu. Turaguha wowe. Mbo. Umujeni noneho aje atugaho twibere. Mwatuje. Niwe ufite akavuyo. Se bite byawe mundi n'urusatsi? Ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Ubundi mwebwe mwagiye kujya muri ibi ngibi gute? Dore nako buriya kare kare muri ukuntu kazezengeye. Badushutse. Abandi babashutse. Baduhaye. Uyu mutwe ntabwo ari uwanyu se. Ese nimba badusabye? Mbwira mene nti ubukobwa bwe bwabaye ubushinzi. Dore reba ibintu muba mwibarajemo. Oya bro, ntubivuge nyine. Debo, wambwira ibintu mwafashe byatumye munzanga gutya. Natwe ntabwo Uzi ko wanjye ntabwo ari mwebwe. batubwiye ngo ni ibintu byiza. Cyangwa ndayobye. Mbwira ibintu mwafashe bitumye mumera gutya. Ahubwo se fata umuntu areka kwereka nyine ibintu byaje. Urashaka kumuha inyama yawe. Harakura tuhasigara. Iyo nyama ni nziza mwana mwe. Harakura hasigara. Reka mbanze mwumvishe nyine ukuntu umuntu biba bimeze. Atamera Icyo nkundira atamera ugiye inyika. muri ageni ya gatatu. Mwe ku nyama nkeya. Wewe fata gutya. Iyo nyama nke. Wowe dore banza mwumve. Gake gake. Akira. Wetin be this? Wetin be this? Kuva umeze neza, kuva umeze neza, turongo kabisa, ujya mureke ni kabisa. Yewe dawe, bigaragara fresh. Yewe none se noneho ndakari ndumva nagira none se bino byana mbega ibyana we, umbaze ajya bakita. Nimuze twigendere. Yabaye igisamakosa. Akantu k'ubwenge ndaka. Muce hano, muce, oya, mureke babwire, duce hano. Wapi? Hariya se. Reba, reba buriya butayu bwara. Aha. Buriya butayu. Yewe we, dore inyanja. Jesus.